Bamwe mu bamotari barumvikana bavuga ko bahangayikishijwe n'izamuka rikomeye ry'ibiciro by'ubwishingizi bwa moto. Ibintu bavuga ko nta gikozwa benshi bareka aka kazi kubera ko nta mafaranga bajya babona yo kwishyura. Icyo kibazo nicyo nanjye ndacyumva, ariko tubona kiduteye ikibazo kuko asiranse yaruriye cyane, kandi urebye mu muhanda nubwo bwose turi abamotari ariko amafaranga ntaboneka. Amafaranga aboneka ni make. Ubwo rero wareba asiranse yuriye yageze ngo ku 130,000 ngira ngo na 7 cyase n'8, ukabona ni ikibazo kirekire. Ubwo amafaranga ari mu 60,000 ngira ngo niba ari n'8, none ubu biri hejuru y'160,000. Urumva amafaranga ya asiranse yikubye inshuro eshatu, kuko benshi akazi bavuga ko bagiye kukavamo. Kandi iyo asiranse kugira ngo tuyishyure, ubushobozi bwo ntabwo bwakunda pe. 160,000 twayaburaga, ugasanga turirwa turwana na polisi. None bakubye inshuro zinga, ubwo urumva ayo mafaranga azavashya. Hazaza ayo mafaranga ya asiranse, haze kontrevasiyo za buri munsi za Sofia warengeje umuvuduko, hazeho amafaranga 5,000 bya koperative bitagira umumaro, utazasubira muri koperative kubaza. Ntabwo byakunda rwose, ntabwo byavamo. Umuntu n'akazi yakareka kuko asiranse irahenze cyane. Ubu rero birimo biracanga kabisa, no gutunga umuryango n'imisoro ku nyungu, ibintu byose ni ikibazo kabisa. Bakomeza basaba ubuyobozi bufite mu nshingano ibijyanye n'ubwishingizi bw'ibinyabiziga gukurikirana ikibazo cy'izamuka ridasanzwe ry'ubwishingizi bwa moto, bityo bakabakemurira ikibazo kubera ko usanga bibagiraho ingaruka n'imiryango yabo. Gusa leta yarayikwiye kureba uburyo yatugenza reka tugabanyiriza iyo asiranse. Je niko mbyumva rwose. Je mbona usibye umubyeyi wacu musaza watuvuganira, wenda sirasi bakayigabanya, na ubundi mbona abandi bo ntacyo badukorera kabisa. Ku ruhande rwa Radiant nka bamwe mu bwishingizi bwa moto bavuga ko impamvu bwazamuye ibiciro by'ubwishingizi bwa moto bwagwaga mu gihombo nyuma y'uko bumaze gukora igenzura. Ibyo koko byari yongerewe tese byagenze bite? Uko byagenze ubundi kugira ngo umwishingizi yongeze igiciro biterwa na loss ratio cyangwa se biterwa n'igihombo kiba gituruka muri iyo produit cyangwa se muri ubwo bwoko bw'ubwishingizi. Iyo umwishingizi abona amafaranga yakiriye kuva mu bafata ubwishingizi ari make cyane kwa raporo yayasohora, kandi Radiant cyangwa se n'izindi kampani z'ubwishingizi dufite hano zose ni kampani zishaka inyungu, yahereye kongeza ibiciro cyane cyane ku bijyanye n'ubwishingizi bufatwa n'abamotari. Naho ibyo byo kuvuga ko tutabamenyesheje nibyo koko. Ikigo ngenzuramikorere RURA agashami gashinzwe ibya transport bashyira mu majwi ikigo cya Beneri nk'umugenzuzi hagati y'abamotari ndetse n'ibigo by'ubwishingizi, bityo ko aribo bagomba gukemura iki kibazo nk'uko Nyiringabo Joseph umugenzuzi muri RURA bivuga. Ntabwo tubizi kubera ko Beneri ngira ngo niyo ibizi izi impamvu yabasobanurira, ahubwo mwaguma mutari satisfied mukazashaka uburyo muganira nabo mu buryo bw'ikiganiro kirambuye. Twashatse kumenya icyo Beneri ivuga kuri iki kibazo nk'umugenzuzi muri ibi bikorwa, maze ushinzwe itumanaho muri iki kigo avuga ko Beneri ntacyo yabivugaho, ariko ku rundi ruhande avuga ko ibigo by'ubwishingizi bitashyiraho ibiciro uko byishakiye. Beneri rwose ntacyo yabivugaho, ahubwo bariya ba asanga nibo mugomba kuvugisha bakabasubiza ibibazo mufite. Urumva Beneri na bisettinga cyangwa regulating prices za insurance products ntabwo babishyiraho ibiciro nk'uko bishakiye. Babishyiraho bagendeye kuri risks babona, the nature of the risk na exposure. Nubwo abamotari basaba ubuyobozi bufite mu nshingano ibijyanye n'ubwishingizi bw'ibinyabiziga kubakurikirana ikibazo cyabo, yaba Beneri cyangwa RURA, nta n'umwe wigeze yizeza abamotari igisubizo kirambye. Si ubwa mbere kandi abamotari bataka izamuka ry'ibiciro by'ubwishingizi, ibintu bisaba ko ababishinzwe barushaho kubikurikirana, bityo kigashakirwa umuti urambye. Iyi ni Prime TV.